Iki ni ikiganiro ukuri wacu. Ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda, kikanatanga ishusho nyayo ya politiki y'u Rwanda ku bari hanze yayo. Dukomeje kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza kuri mwe mwese nshuti bakunze mukurikiye One Nation Radio, Radio ya Diaspora Nyarwanda. Mudukurikiye muri mu bice bitandukanye bigize isi. Muradukurikira muciye kuri www.onenationradio.org, mukadukurikira kandi muciye ku rubuga rwacu rwa YouTube aho tugaragara ku izina rya One Nation Radio, mukanadukurikira muciye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye aho tugaragara kuri Twitter One Nation Radio, Facebook One Nation Radio ndetse na Instagram One Nation Radio Official. Mwiriwe neza kuri mwe mwese muduteze amatwi muri kano kanya. Ngibasuza nitwa Simeo Muhumuza. Turi ku munsi wo ku cyumweru ku itariki 17 Mutarama umwaka 2021. Ni umwaka wuzuza umwaka wa 27 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye mu Rwanda. Kuva iyi Jenoside irangiye, habayeho ingaruka zayo mu bice bitandukanye bigize ubuzima bw'igihugu zatewe n'abayikozi. Kimwe mu bihamya rero bigaragaza umugambi wo gutsemba Abatutsi ko wari warateguwe, harimo ko mbere y'uko Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 itangira, habayeho kurema amashami y'urubyiruko rw'amashyaka mu ikubitiro yari agamije gukwirakwiza amatwara ndetse no gushaka abayoboke b'ayo mashyaka. Ahangaha twavuga nk'interahamwe za MRND ndetse n'impuzamugambi za CDR. Bidateye kabiri, ayo mashyirahamwe y'urubyiruko yaje guhinduka ibikoresho bya Habyarimana ndetse n'akazuke mu guhohotera abatavuga rumwe n'ubutegetsi, cyane cyane bo mu bwoko bw'Abatutsi. Izo nterahamwe ndetse n'impuzamugambi bari babonye imyitozo ya gisirikare bahabwaga n'inzego za leta, ndetse benshi bakanavuga ko n'ingabo z'Abafaransa icyo gihe ziri mu Rwanda zabatoje. Abari bagize iyo mitwe muri icyo gihe bahawe imbunda bigizwemo uruhare n'abayobozi ba gisivile ndetse n'abasirikare. Ariko aha ntabwo ari interahamwe zashyize mu bikorwa umugambi wo kurimbura Abatutsi gusa, kuko zabikoze zinafatanyije n'abasirikare b'ubutegetsi bwariho icyo gihe bitwaga FAR mu rurimi rw'Igifaransa, aribo Forces Armées Rwandaises ndetse n'abajandarume. Mu kiganiro ukuri wacu cya none turagaruka ku ruhare rw'izi ngabo za ex-FAR muri Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'ingaruka zarwo. Nk'uko bisanzwe tuba turi kumwe buri munsi mu kiganiro kuri wacu n'abatumirwa badufasha gusesengura neza ingingo tuba tugiye kugarukaho. Ku ngingo ya none nabwo turi kumwe n'abatumirwa batandukanye bagiye kudufasha gusesengura neza iby'iyi ngingo. Turi kumwe na Retired General Marcel Gatsinzi, uyu nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi akaba yarabayeho umugaba mukuru wungirije w'ingabo z'u Rwanda za RPA hagati y'igihumbi kimwe 1995 n'igihumbi kimwe 1997. Yanabayeho kandi umugaba mukuru wa gendarmerie hagati y'igihumbi kimwe 1997 ndetse n'umwaka w'ibihumbi 2000. Yanabaye umunyamabanga mukuru w'urwego rushinzwe umutekano NSS hagati y'ibihumbi 2000 ndetse na 2002. Yanabayeho minisitiri w'ingabo mu mwaka 2002 ndetse aza kongera kugirwa minisitiri w'ingabo kuva mu mwaka 2003 kugeza mu mwaka 2010. Yaje no kubaho minisitiri muri minisiteri y'imicungire y'ibiza ndetse no gucyura impunzi MIDMAR. Kuri ubu tuvuganiraho ari mu kiruhuko cy'izabukuru. Turavugana ari Kigali mu Rwanda. Niba mutwumva neza Retired General Marcel Gatsinzi, tubahaye ikaze mu kiganiro ukuri wacu cya none. Murakoze kuduha ikaze, ndabumva muraho muraho kandi suje nabo duhuriye muri iki kiganiro. Turi kumwe kandi na Madame Yolande Mukagasana, uyu akaba ari uwarokotse, akaba umushakashatsi ndetse n'umwanditsi wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuri ubu kandi akuriye fondation yise Yolande Mukagasana. Nawe turavugana ari Kigali mu Rwanda. Niba mutwumva neza Madame Yolande, tuwahe ikaze namwe kuri One Nation Radio mu kiganiro kuri wacu cya none.
Murakoze cyane kandi icyo kiganiro rwose ndumva kinanshimishije. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Honorable Antoine Mugesera, uyu akaba ari umwe mu bagize akanama ngishwa nama k'inararibonye z'u Rwanda. Nyuma y'ibyo kandi akaba ari umushakashatsi ndetse n'umwanditsi ku mateka y'u Rwanda, cyane cyane yagejeje igihugu kuri genocide. Yanabayeho ndetse n'umusenateri, nawe turavugana aherereye i Kigali mu Rwanda. Niba mutwumva neza namwe Honorable Antoine, tubaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none. Urakoze, turabumva neza. Dutangira rero, ngira ngo reka duhere kuri Retired General Marcel Gatsinzi. Natangiye mbwira abantu iby'ingingo tugiye kugarukaho. Nababwiye imirimo mwagiye mukora nyuma ya genocide yakorewe Abatutsi, ariko nanone mbere ya genocide mwari mu ngabo ndetse mwari bamwe mu bagize ingabo za FAR. Ariko umuntu yakwibaza ngo icyo gihe mukiri muri izi ngabo ubundi mwari mufitemo izihe nshingano mu ncamake? Ingabo za FAR ni ukuvuga Forces Armées Rwandaises. Ubwo harimo igisirikare Armée Rwandaise, hakabamo na Gendarmerie Nationale. Njyewe nari muri Armée Rwandaise. Agata aho ngaho ubwo byatirwa na periode, kuko nagiye ngira akazi kenshi na noherezwagamo cyangwa nakoraga. Ubwo periode wagira ngo mbaze niyo mu kwezi kwa kane, naho turaza kuhagera. Ariko ibyiza reka duhere nko mu mwaka w'1990. Guhera icyo gihe turaza kugenda noneho tumanuka. Ubundi mwari bantu ki muri izi ngabo za FAR? Muri 1990 ubwo yatangiraga urugamba rwo kubohora u Rwanda rutangiwe na FPR Inkotanyi. Icyo gihe nabaga mu Ibutare negeka ishuri ry'abanyeshuri b'abasivili bashaka kwiba abasirikare, ariko mu rwego ruciriritse rw'aba sous-officier. Urugamba ngize vuba aho urugamba rutangiriye, noherezwa mu mutwe wo kugirana imishyikirano na RPF igihe gitoya. Nyuma noneho nza kujya muri wa mutwe w'ingabo zitagiraho zibogamiye ku muryango wa Afurika, ubumwe bwa Afurika, yitwaga GOM, Groupe d'Observateurs Militaires, cyangwa se Neutral Military Observer Group ya AU. Icyo gihe ubwo nyine imirimo yo muri Ibutare muri iryo shuri rya gisirikare nabaga nyivuyemo nkajya muri ibyo ngibyo. Ndahabaye igihe kirekire kugeza amasezerano ya Arusha y'amahoro ya Arusha asinywa. Yego. Ubwo icyo gihe rero mwari mufite irihe peti mu gisirikare cyo muri FAR? Icyo gihe nayo ifite ipeti rya koronere. Nyuma rero nza kugaruka mu ishuri rya gisirikare iryo ngiryo ry'Ibutare mu kwezi kwa munani muri 1993. Ubwo nasubiyeyo. Noneho muri 1994 rero urumva niho nari ndi, ariko yaho indege ya Habyarimana imaze kugwa, icyo gihe harimo n'umukuru w'ingabo wari chef d'état major nawe yari ari muri iyo ndege yitaba Imana. Za kugirwa umukuru w'ingabo chef d'état major ariko w'agateganyo mu minsi yakurikiyeho guhera ku itariki ya 7 kugera ku ya 15, nibwo guverinoma y'abatabazi yankuyeho. Yego. Icyo gihe banyohereza noneho kujya gukurikirana imishyikirano na RPF Arusha. Njyayo nko ku itariki ya 20 z'ukwa kane muri 1994, ngaruka mu kwa gatanu hagati mu matariki ya 13-15. Yego. Ngarutse nsanga nyine baransimbuye aho ngaho mu Mureso.
jaba sous officier ngoma ikigali gihe cyo kugera mu kwezi kwa gatandatu mu matariki ya 10 na 7 hari n'umunani icyo gihe hagataho ngaho nari nanone mu mishyikirano hagati y'ingabo za FARC hamwe n'iza RPF ari UNAMIR wa mutwe w'amasirikare ba baroni waduhuzaga kugira ngo turebe ukuntu imirwano yahagarara yego icyo gihe aho byangiye urumva harimo abatari babishyigikiye bintagondwa n'iki nsubiri Butare nsubiri Butare mu kwezi kwa gatandatu hagati ariko igihe nkuko nakubwiye nsanga baransimbuye bashyizeho undi mukoloneri witwaga Munyengango njyewe mba hagato ngaho mu gihahiro ariko ntibimbuze kugira ibyo nashobora gukurikirana cyane cyane ko n'umuryango wanjye ariko wari uri tujya mungira ku Gikongoro mpava ku Gikongoro mu kwezi kwa 7 mpakuye n'abangabo z'Abafaransa babwira ko hari ikibazo cy'umutekano wanjye hamwe n'abandi basirikare barimo ba General Rusatira hamwe n'abandi barimo baba Habyarimana ari koloneli uri major icyo gihe major Habyarimana hamwe n'umu major witwa Kandamage hamwe n'abandi aho twaje gufata umugambi wo kwitandukanya n'abakoraga genocide n'abapolitisiye bose ndetse dusaba n'abasirikare y'u Rwanda ibyo byo kwijandika mu by'ubwicanyi babivamo icyo gihe twageze Bukavu noneho tuba ku kibuga cy'indege twari nka abafisiye bagera kuri 7 bari barasinye iryo tangazo ryitandukanya n'abakoraga genocide n'abasirikare badakigikiye ibyo gushyira imishyikirano ya Arusha mu bikorwa ubwo ni birebire twaje guhurira Bukavu twagiye kureba koloneli Rusatira icyo yari General Rusatira noneho nibwo natangiraga imishyikirano yo kugira ngo njyewe mbe na numvise ko yeho y'ubumwe ivuga iti abasirikare batijanditse muri bwicanyi muri genocide yakorewe abatutsi icyo gihe nyine havugaga kwica abatutsi bazagaruke baze kubaka igihugu cyabo hamwe n'abandi bari mu gihugu ngira ngo wenda aho ngaho turazanaho kuhagera ariko reka twongere noneho tugaruka inyuma gatoya mu gihe wari uri watubwiye ko wabayeho umugaba mukuru w'ingabo nubwo leta y'abatabazi yaje kugukuraho utamazeho igihe kuri uwo mwanya ariko igisirikare wari ukirimo nk'umuntu wahoze mu ngabo z'u Rwanda za FARC muri kiriya gihe ukaba wari uri no mu buyobozi bwazo mu myanya iri hejuru ni ryari watangiye kubona ko hanukuru n'uruntu ndetse ko washobora kuba habaho genocide urumve icyo gihe ntabwo mu gisirikare abantu bose bari bazi ikirimo ko twari tuzi ko hari urugamba rwo kurwana hagati ya leta na RPF ariko muri icyo gihe hari ihagarikwa ry'imirwano yari ryarahagaze kugira ngo amasezerano y'amahoro ya Arusha ashyirwe mu bikorwa ni ukuvuga rero ko icyo gihe ingabo zari ziri mu birindiro byazo nta mirwano ihari zitegura kuzavanga ariko hakaba hari abatarabishyigikiraga ubwo icyo gihe hari gahunda ya hagati ya guverinoma na RPF zo gutegura uguhuzwa kw'izo ngabo hari ibiganiro byajyaga biba cyangwa se amasomo nibavuga amasomo cyangwa se ibiganiro za byajyaga biba bagahurira i Kigali ubwo nyine ariko kuko umuntu akabona ko harimo abantu muri icyo gisirikare cya ex-FARC b'intagondwa rwose batumva ukuntu bashobora kuvanga n'abasirikare bo muri RPA bo mu Nkotanyi abo bari nk'abandi rero retired general Gatsinzi wari ku isonga twumvise yari koronere bagosora akaba yari afite n'abandi ba ofisiye ba muri inyuma
Manoro niretse ubwo hari nabandi benshi nuko umuntu yabaga atari muri iyo icyo gikundi cyabo cyangwa se kandi abenshi bari Kigali niho hari bari mu butegetsi n'abari bumvaga ko batasangira n'abandi ubutegetsi bari bahari abo rero ni abantu barangagwa n'ironda koko ironda karere mbese bari abantu b'intagondwa hanyuma se mu gisirikare abasirikare wenda batoya wabonaga babumvira ukumva ibyo bavuga barabikurikira bakabyumva ibi ntabwo byabura kuko bari bahari abantu baturuka mu karere kamwe ugasanga abo ngabo wabonaga abo muri hamwe gusa ntabwo wabonaga bose ariko bitabuje yuko umuntu yabaga azi ko harimo abintagondwa kandi babaga bafite ibyo bahuriyeho baturuka mu karere kamwe hari abasirikare babumvaga rwose bari bahari umwuka rero muri icyo gihe muri icyo gihe genocide igiye gutangira wabaga umeze ute umwuka se no mu basirikare ubwabo ntabwo bumvikanaga kuvuga ngo bumvikanaga nta babonaga harimo ikintu cyo kwishishana cyo kuvuga ngo amasezerano y'amahoro yarusha yarasinywe ingabo zigiye guhuzwa ubutegetsi bugiye gusangirwa n'impande zombi yego hakabamo icyuka wumva ko hari bamwe rwose bumva bita umuntu avuga ko ari iki ntabwo mbwa mbese birahagije batabyumvaga yego yego kuvuga ngo kujya kuzategekwa n'abantu b'inkotanyi b'impunzi batwarwanaga bakumva bitabarimo uburyo ntabwo bumvaga icyo kuvuga ngo abanyarwanda aho bari hanze nabo bafite uburenganzira bwo kugaruka mu gihugu hari abatarabyumvaga rwose na gato ubwo hari ku isonga nkabona babwiye babagosora hari n'abandi ndetse wenda n'umuntu atamenyaga urakoze cyane Retired General Gatsinzi reka noneho twerekeze kwa Honorable Antoine Mugesera mwebwe Honorable niki muzi ku basirikare b'icyo gihe bari mu ngabo za FARC namwe icyo gihe mwari bakuru genocide yabaye mureba ariko wowe niki wari ubazi nk'umuntu nawe wari mukuru muri kiriya gihe ndetse ngira ngo wanagiye ubaho n'umuyobozi mbere ya genocide ariko niki ubaziho bano basirikare nk'umuntu wababonaga urakoze abasirikare kunabonaga ko ari kwinshi ubwa mbere muri rusange bari basangiye ideoloji ya parime hutu bajyaho ntabwo aribo bayiremye si abasirikare bayiremye ariko hari ikintu cyitwa parime hutu cyari cyarabaye cya Kayibanda ashyira mu gisi ni nawe ku ngoma ye yatse n'abaperezida ariko abasirikare niho bagiyeho ariko abareresha ikintu cyo kuvuga ngo abatutsi si abanyarwanda nk'abandi abatutsi n'abanzi umwanzi n'umututsi hanyuma tudahaze no kubera abantu bitwa inyenzi bashaka baguye hanze biba nk'ikimenyetso cyerekane ko abatutsi ari babi kuko bavuga bati badutera abo basirikare bari bakuriyemo icyo kintu umututsi yerekanwa nk'umwanzi muri rusange ndavuga ideoloji ukabona bamureba nk'umuntu w'umwanzi kuko bavugaga ati bari badukandamije turabashobora turabirukana bajya hanze abandi batakandamiza mu rwanda hanyuma bo hanze bagerageza kudutera turabivuna turabanesha icyo kintu cy'uko umututsi atameze nk'abandi hari abatutsi bake bajyaga no mu ngabo yenda bake mu gisirikare yenda bake wakomeye twamenye n'ubusatira ruhashya wamushaka hariya bakavuga ati nawe dore n'abatutsi barimo ariko hari bagiye bashyiramo umuntu nk'uwo bakagira uwo bagira minisitiri bakagira uwo bagira bate umwe berekana ariko muri rusange icyo gitekerezo cy'uko abatutsi ari abantu babi hari n'akamenyetso batwerekaga ukabona babuje kurongora abatutsi kazi ukabibona rwose ni ibintu bitaba bihishe iyo wagura uwo ofisiye n'uwundi usanzwe utanga cyangwa byashobokaga rimwe na rimwe ariko ofisiye ntiyashobora kurongora umututsi kazi kubera iki bitabagaho uko batamwizeraga kuko uzanye umugore mu rugo uko wagera kose ashobora kumva ibintu bivugwaho ashobora kubona bakugendera ashobora babona bakunze kazi nawe ashobora kuba ari maneko w'abo banzi bo hanze abatutsi muri rusange abasirikare ntibabizeraga muri rusange hanyuma rero mu bya jenoside ejo bundi ho
hawa ya kazu akazu ntabwo yabasikare bose hawa ya kazu kwitagondwa akazu ko kwa Habyarimana ba ofisiye bakuru bakuru abo yabwaga ba wa wagosora harabandi atabuze bitwa basenge yumva anatori harabandi bitwa baserubuga harabandi abo bantu bari hafi ya Habyarimana n'abanyapolitika bo mu kazu abo bantu nibo bakekerezaga ibyo bya genocide nibo tujya ngo ibintu bigishora muri kamiliteri zose cyangwa abasirikare bose bari ariko mu kazu hari hari pfuno hari hari nwayo hari hari abantu bakitsinda byadoze ibintu bya genocide birari byo dukora izagenda uko bizagenda bana bidoze kera bidoze muri 1988 bamaze kubona iki byaje bite icyo gihe Museveni yatsinze aba amaze gutsinda kugira ngo demobilisation no kuvuga gukora abasirikare mu ngabo cyangwa kohereza ngo batahe ibyo abahubwo batangira bamwe kugenda barokwita abandi cyane cyane bakarokwita abanyarwanda bakinjira hariya za bararaza n'andi hari hari abafisi b'abanyarwanda bakabashyiramo kugira abandi bantu ino batangira kubyikanga ino ngo yano munani bati kandi hazabakara icyo kintu nacyo kirakora cyakoraga muri bamwe mu kazu rejo ndibuka rwose ikintu cyabaye turabibona twese rero afite akantu kitwa plan cyo kintu ari kuvuga gahunda y'imyaka itanu ariko rero wari wakoze gahunda bari bakoze ya 87 90 plan cyo kintu y'imyaka itanu tugiye kubona ubona mu 1988 ntibayikurikije binjije abasirikare benshi binjije ba ofisiye benshi binjije ba sous ofisiye benshi binjije abasirikare benshi bazana n'abitwa ba reserviste kandi umwuga wabo wakigira mu giturage barabazana bajyana shyira ku kwimenyereza ibya gisirikare abantu bakabona bati abantu ubwo baguye ubwo bari barihaye kandi wari muri 1988 bagiye gahabi ibimenyetso byinshi bigaragaza ko genocide zaba bari babanje kumenya ko inkotanyi zizatera ariko mu kintu bemeje kandi nabo mu kazu hariya ruguru abo mu kazu ntugire ngo ni ibintu byavugwaga mu nama za gisirikare muri rusange abo mu kazu bashyizeho umugambi wo kuzica Abatutsi barabuze bati uko byagenda kose inkotanyi zasinya zitasinda niba natera uko byagenda kose Abatutsi bo mu Rwanda bazapfa bazapfa washi icyo kibazo cy'Abatutsi kirangire icyo kintu cyateguwe n'abantu bo mu kazu abasirikare bakuru bo mu kazu n'aba civiliani n'aba civili bo mu kazu niho bateguye icyo kintu hanyuma baza kukibwira abandi benshi baza kucyambaza kirakwira kiragenda ikindi kintu cyabaye amasezerano yarusha yadukozeho ya 1992 kiriya kintu icyo gihe abayakoraga bakoze ikintu bavuga ko abasirikare bazahuzwa ariko ko bamwe bazasezererwa abo mu ngabo za Habyarimana bazasezererwa kandi benshi icyo kintu n'abasirikare ntibigeze bagikunda baranakirwanije ikintu cyatumye barwanya inkotanyi bitabira jenoside cyane nuko bari bavuze ngo umutwe w'abajepi barindaga perezida Habyarimana bari bavuze ngo uzaseswa umutwe ni umwe mu basirikare bagize ubugome bwo kwica abantu muri jenoside uwo mutwe w'abajepi bari bababwiye ngo uzavaho kandi babubwiye kare 1992 jenoside ya 1994 ndavuga jenoside yarangiza ibyo rero byo ku kubera iki umutwe w'abajepi ari wo wabonaga ko ari buri imbere mu kuvuga ko jenoside igomba no kuba ndetse bakanabwira perezida ko bazamukuraho bari babwiye mbere na mbere kuzavaho nawe urabyanga uti ntituza niwe ibyo twakoze niwe wabitubwiye bari barateye mu Bugesera bari bagize uruhare mu kwica abantu hirya no hino ariko bagendaga batumwe na Habyarimana ntibashaka ko Habyarimana we yasigara n'ingabo ze agasigara ku ntebe ari perezida bo bose barabashenye bo barabasezeye baragiye ntibigeze bemera icyo kintu cyo kuvuga ngo twebwe tugende Habyarimana asigaye bagira uruhare rukomeye bona bitwa abapakomando bo mu Bigogwe bari nabo bari bagize uruhare rwo kwica abantu Abatutsi bitwa Abagogwe icyo gihe babicaga Abagogwe bari batari nabita Abatutsi barabica barabamaraha icyo gihe bavuga genocide abo rero abasirikare b'abapakomando babishe nabo bagomba kuvamo n'abajepe bagomba kuvamo icyo kintu nacyo cyarabarakaje bitabira jenoside ku buryo bukomeye cyane ntabwo abasirikare bose baga bari kuri mwe murongo y'idonde ku rwego rumwe rwo kumenya ibiriho bikorwa abo mu kazi babaga babizi nabo babiyoboraga nabo bavuze ngo umwanzi ni iki ngo ni umututsi nabo batanze intwaro nabo bavuze ngo ni mutoze insoresore muzihe imyitozo
abasirikare bo hejuru mu kazu bari bateguye genocide. Urakoze. Urakoze cyane Honorable Antoine. Ariko utaragenda nanone tuziko niba genocide yarakozwe muri 94 nuko yari yarateguwe. Uri mukuru ndetse genocide yabaye uri mukuru ese no muri 59 muri 62 nabwo abasirikare nta ruhare bagize wenda mu gufasha bica mu abatutsi muri kiragihe gira ngo nubundi urumushakashatsi byo ntabwo wabufite icyo biziho abasirikare muri 96 niyo bari bakijyaho bagiho muri 60 yenda fanze aza kubitugira neza cyangwa ko hari muri 60 niba nibuka neza hanyuma 60 bari bakiri bake abasirikare b'abanyarwanda bari bakiye bajuda abo baruhashya abandi yandi bari bakiri bajuda bagiye kurwana hari mu gisa barwana n'ingenzi bari ariko bari bakiri bato yabari bakiri bato cyane barwana ibitero byitwa iby'ingenzi abo bugesera mu Birunga mu Mutara mu Cyangugu hahitwa ntuza bweyeye aho hose barahari ariko bari bafite garde ntoya ariko icyo gihe ntibibanze muri genocide icyo gihe sinibuka ko abasirikare bari bagize byo kwica abantu byo kubica mu Bugesera barabisha nta ariko handi sinzi ko bagize uruhare rwo kwica abantu n'igitekerezo cya genocide icyo gihe cyari kitarafata intege urabona ko abanyapolitiki bakivugaga ariko n'abaturage babonaga batara hari abaguhekezaga bagutwikira n'abagucumishaga utahutse baraye bagutwikira mu kajya ahantu ucumika mu mapadi cyangwa mu kiliziya cyangwa mu mashuri hanyuma ukazabona barakugaruye batagucaga cyangwa utagiye ahandi ukazabona kugacumika mu baturanyi ukabona bagucumbikiye igitekerezo cya genocide cyagiye gikura ntabwo cyaje kikubita ako kanya cyagiye gikura buhoro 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 abasirikare rero bagiye bacazwa cyane cyane icyo nigeze kukubwira cyitwa ingengabitekerezo ideoloji y'ishyaka ryariho kayibanda baravuga ati abatutsi bacu bagushije yanabivuze kane ye nigeze kwica abatutsi 2000 hari ibyumba twitwa byemera 2000 muri bakwica 2000 tufite twitwa byemera hari 62 hanyuma bagenda bica abandi 33 ku gikongoro habi genocide biratangaza kwica umugore kwica umwana kwica icyombo ni bikira bigera bikora bityo bikora bityo bikora bityo ariko cyane cyane basekeye icyo gihe si bo bari bari ku isonga hari abanyapolitike bakomeye wabigiyemo cyane abanyapolitike b'icyo gihe ba Kayibanda ba Rwasibo bwa Kariyopi benshi bagiye babigiyemo abasinzi ko abasirikare bari bake bari bakiri bari batagira ingufu bari batagira ingufu zikomeye bari bakiyorwa ndetse n'abazungu icyo gihe cya kera bari bakiyorwa n'abazungu abitwaga ba Dibuwanda bibuka abitwaga Flore bibuka abasirikare b'abanyarwanda icyo gihe. Urakoze cyane Honorable Mugesera. Hanyuma reka noneho tujye kwa Madame Yolande. Wowe izi ngabo za ex-FAR muri genocide yakorewe abatutsi wari uri mu Rwanda hari aho zaba zarakugizeho ingaruka? Murakoze. Nimureka mbanze nshime cyane abasirikare bariho bashoboye kwitandukanya n'ikibi. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri, uyu munsi muri fondasiyo yacu nababwiye ko tudaheza dufitemo n'umwe ex-FAR. Ni ukuvuga ngo amakuru y'aba-FAR turayafite. Icya gatatu, ndagira ngo mubwire General Gatsinzi uko muzi neza, kubera ko ndibwira ko yibuka kwa Ngango na Udeta bari inshuti. Urahibuka General Gatsinzi? Ndahibuka rwose. Yego. Kandi nibyo twari inshuti. Nibyo rwose, twagendagayo twese, twari inshuti zabo, kandi ari umugabo ari umugore bose barishwe, abana simbizi. Ariko nshima cyane, reka mbabwire, nshima cyane n'abasirikare, sinzi ko mubibuka bagarukiye Nyarushishi, banze kwambuka. Barabanza bahungira ku Bafaransa, Abafaransa banga ko binjira muri stade ya Cyangugu, baguma hanze kugeza ubwo bingingiye abasirikare bamaze kumenya yuko Nyarushishi hari impunzi z'abatutsi, bati basi mutujyane Nyarushishi.
nibo ba mbere batashye numva nibuka nagiye no kubareba Kicukiro nabagiye gako nagiye kubareba nubwo ntahagararaga ariko wagira ngo ndetse ko ndabushakashatsi kuri genocide ibyo tube tubishyize ku ruhande abasirikare bo kwa Habyarimana kuva muri kandi reka mbanze mbihanize kuvuga ngo bavugaga inkotanyi bavugaga inyenzi cyangwa abatutsi ngira ngo General Gatsinzi aribuka itangazo ryasohotse mu ngabo zivuga rivuga uko umwanzi ameze l'ennemi bandikaga ennemi ntabwo mubyibukanya ko ha general ndabyibuka ndabyibuka ibyo byose nari Kigali byose ndabizi muri make nicyo cyago mfite noneho jyewe nkanamenya n'amateka yose yo kuva muri 59 njya nibuka n'ukuri kuko nari umwana sinibuka umwaka wombe nawe wabwiye ariko ndibuka abasirikare bagenda mu bishyimbo byacu noneho ababyeyi bahisha abana b'abakobwa jyewe kuko narakana bakandeka ngasohoka batugendera mu bishyimbo ubuzi wacu bavuga ngo bamwe n'abakamina harimo n'abazungu ntago nakubwira umwaka n'uyu n'uyu ariko ndabyibuka ibyo bintu baraza bafata abatutsi barabafunga ubwo hari imbere Madame Yolande ubwo nubwo utibuka umwaka ariko kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe ubwo hari imbere ya genocide yabawe imbere ya genocide gusa juste nyuma ya 59 niba atari muri 59 uko muri 59 nayo ifite imyaka 5 yego nubwo umwana batibuka histoire y'ibintu ngo abivuge byose ariko agenda abona utuntu tumumarika mu buzima en plus aho ngaho wari banane icyo ndi umwana banye tubutsi ntazi ko umututsi icyo ari cyo mbona data yarahunze na musaza wanjye mukuru yarahunze ikibazo twagiye tugira muri abihe nuko nk'abo bakuru banjye bahungirije kwa sogokuru wari umututsi baramutema uruba nta muntu wari uzi ariko nkongera nkibuka nanone twahungiye ku muhutu duturanye akajya ateka akajya atushakira amakuru akatubwiraho ibintu byiza akatubwira igihe mama ashobora kugira mu rugo ngo ateke ibiryo by'abana agaruka bizane abana bose babirye no ibyo byose rero noneho aho hose tuhave muri 63 ho yabaye genocide nta n'uzabinkuramo kuko umugabo wanjye yari imfubyi yayo kuri noheli mu rugo iwanjye ntitwigeze twizihiza noheli twabaga turi mu cyunamo cy'ababyeyi n'abavandimwe b'umugabo wanjye dukomeze tugere tureke ibya 73 ni byinshi cyane jyewe ndi bibliotheque noneho tugere muri 90 muri 90 inkotanyi zigitera baravuze ngo inyenzi zateye ntabwo bavuze inkotanyi baravuze inyenzi zateye ibyakurikiye byose abantu benshi barabizi byo muri 90 simbitindaho amabariyeri yarahari yarateye ubwoba yose yabaga arimo ariho abasirikare ariko amabariyeri hakaba ariho abasirikare b'u Rwanda bari kumwe n'abasirikare b'Abafaransa nkariya ku giti cy'inyoni kuri Nyabarongo byari ibintu ntashobora kubabwira abasirikare robo kwa Habyarimana ku itariki inkotanyi ubwo ziteye muribuka ko ku itariki ya 4 baraye barasa mu kirere bavuga ngo inyenzi zateye umujyi wa Kigali byarakeye kubera ko nakoraga kwa muganga muri CHK badutegeka ibyo byose kujya ku kazi tugenda n'amaguru nta mabisi yari ahari dutashye nimugoroba nakatiraga aho bitaga kuri RP ndi wanjye ubwo hari Nyamirambo Inyamirambo bahita badu baratureka turatambuka tugeze hirya umusirikare wa kubiba yaravuga ngo we ngo garuka ariko twari benshi twese turahindukira ngo ako kagore kabaye koboye nako bavuga ako gakobwa uko nari meze nk'umukobwa ako gakobwa kambaye koboye ubwo arangarura ngenda musanga ntiyigeze ambaza niba ndi umuntu cyangwa umututsi
yarambwiye ngo ugomba ukagira ngo tubaze ngo icaraho imvura yari hitutse nyicaza mu cyondo abaje nyuma yanjye bose bashaka guhagarara umusirikare akabirukana none nagiye kubona abona nabo yirukanye banze gukomeza abantu bari batababa babi cyane bose bahagarara hepfo yanjye arebye abuze hari uko angira aravuga ngo haguruka aho shigenda ndahaguruka ndagenda nkibuka nanone muri ntago nukuri imyaka mu mbabare sinyibuka ariko Mugesera namushimye cyane yagarutse kuri Parmehutu uri yagewe njya nibuka sinzi niba abantu mwese mwibuka abo bitaga abanyuramatwi baririmbaga nyuma y'independence nubundi bararirimbaga ngo ganza ganza gahutu Rwanda ni yawe nukuvuga nta mututsi wari ugifite igihugu buri akuva cyagihe kuko Rwanda yari yabahutu gusa uranyumva yego turakumva rero abantu bevuye wa mugari muri ideologie ya Parmehutu ariko Habyarimana yigiriye kandi arayintelektualiza ayigira intelektuel niko navuga kuko amategeko 10 y'abahutu yaje gushyirwaho yashyizweho n'umwe intelektuel Dr. en physique witwaga Ntezimana Vincent wanabihaniwe mu Bubiligi kuko habaye amatemwanyaje menshi tuburana nawe nta muntu ibyo byose utabizi ariko tugaruke ku basirikare kuko ari bo tuvuga mwari muzi ko mva kuri kukivugiza ku mukobwa nigeze kuvuga wampishe iminsi 11 ari amafaranga twahariye umusirikare wa refa kugira ngo nkure kukivugiza ngeze kuri paruwase Charles Rwanga Nyamirambo avuga ati ni jyewe ushinzwe ubutwari gutanga intwaro muri Nyamirambo ariko uyu mugore arampindukiza arandeba ati ni umututsi ariko uko namuririye amafaranga sinshaka kutamuhungisha kugera kuri paruwase gusa azaguye ku bandi ariko ngo yari n'uwo ku Kibuye hagati aho ntabwo yari uwo mu Majyaruguru nk'uko twari tubizi ariko yavuze ko ari wari ushinzwe gutanga intwaro muri Nyamirambo urumva rero sinamenye uwo ari we akanjyana akangeza kuri paruwasi noneho dusubire mu byo Antoine Mugesera yavuze buriya ntimwibwire ko ari abaofisiye gusa baziraga kurungura abatutsi kazi oya mu gisirikare byari bibujijwe umusirikare yajyaga amvuguruzi generale yajyaga ashaka umugore akagomba gutanga identite complete y'umukobwa ashaka kubana nawe bakamwemera cyangwa ukajya muri tubere ndabeshya general Gatsinze reka retired general Gatsinze gusubiza aho ngaho uravuga ukuri rwose nubwo ntaho byari byanditse na hamwe ariko wasanga dufite ibibazo natwe muri dream tukibaza ute tuzarungura bande turi kujya gushakisha hirya no hino ntabwo wari ufite uburenganzira bwo gukunda wagombaga kurungura ukurikije ibyoroshye uko byari bimeze rwose urumva nta burenganzira afite bwo gukunda umututsi kazi ari ingabo rwose cyaraziraga kuko muribuka ko no mu mategeko 10 y'abahutu bivugwamo iriya ngenga bitekerezo si ya none ikindi ku itariki ya 13 aribo ngo batangiye kunyicira umuryango bakawurangiza kuri 15 z'ukwa kane abasirikare bavanze n'abajandarume nibo ba mbere baje kwica umugabo wanjye n'abaturanyi bose nibo abasirikare n'abapolisi na kwabonga bitwaga ko ari abapolisi ariko barendaga karera kandi karera twari duturanye François bariyeri yari iri imbere yo kwa karera yari iriho abasirikare bahindutse abapolisi n'abasivili abapolisi bafite imbunda abasivili bafite imipanga yego abo nibo bahorahoje umugabo wanjye batorutira abana banjye mbere y'uko babashorera ku cyobo urumva ko ingabo
Zo sinazita n'ingabo z'u Rwanda zari ingabo z'akazu zikaba ingabo za ideologie genocidaire ariko noneho ntitwavuga ko bose babaye babi kuko ngo muribuka ko hari numu ex-fari w'umurinzi w'igihango wakijije abantu kugira ngo mbabwire ngo ntabwo abantu bose baba babi hakabura numu cyangwa baba beza nta muryango uburi kigoryi ariko mukerekeranye n'ingengabitekerezo ya genocide no gushyira ingengabitekerezo mu bikorwa nayo yarabaye kandi mu gisirikare yari ikomeye cyane ndibuka ko higeze kuba ikintu ni kongere ya MRND noneho bavuga ko service ya anesthesiologie igomba kohereza umukozi wo kugira ngo arebe niba nta muntu uzarwarira muri kongere noneho icyo gihe chef wanjye yari umubirigi aravuga ati jyewe niwe nizeye mugomba kumujyana babanza kunyanga ariko nyuma barangiye bamaze kwemera kunyakira baranjyanye ndagenda njya muri kongere ya MRND maze kuyigeramo sinari menyereye kwambara umudari wa Habyarimana bantegeka kwambara umudari ndangije nambara umudari noneho ntambutse umuje parampagarika ngo nikomeza ngo icyo kintu wambaye ni iki ntikiheze anyereka umudari ndawureba ni umudari wa perezida ngo ye ubwo se ni umudari wa perezida ngushimijwe no gucurika perezida ntese namucurutse ngiye kureba mbona turimo turarebana ni ukuvuga ngo nari nawe ucurutse koko arambwira ati ubu rero ndakurebye numva unteye impuhwe njyewe ariko nta wundi uzazi kugirira ndagutegetse ngo hita uwuhinda niba udashaka gereza ntukabyara abantu urakoze mpita nongera ndabuhinda ibyo byose abasirikare babaga babiri kuva ku itariki ya gatandatu nimugoroba abasirikare bose bakwiriye Kigali bajya gutangira kwica abatutsi indege igihanuka urumva sinzi icyo nabona mbabwira iyo abasirikare banga gukora genocide ntiba yaranashobotse ngiye nkubwize ukuri ntabwo iba yarashobotse urakoze cyane madame Yolande reka noneho ikibazo gikurikiyeho nkibaze retired general Marcel Gatsinzi muri bano basirikare bari muri FAR icyo gihe haba hari wenda bakuru bari muri ako kazu cyangwa se n'abatoya icyo gihe baba barashoboye kugira umutima bakabasha kurokora abari barimo guhigwa muri icyo gihe sivuga ngo birashoboka byarashobotse kuko hari abagiye babarokora ndetse nkuko madame Yolande yabivuze harimo ntabwo ari benshi umuntu ntiyavuga ko ari benshi kuko intambara yarakomezaga kandi abantu baratatanye ku buryo umuntu anatamenya ni bande hari abo umuntu yamenya hari abo umuntu yavuga hari n'abo wenda bishobora kuba byarabayeho nawe ukabyumva nyuma ukumva umuntu akubwira ati nkawe ati twahuriye ahanaha naha warankijije kandi ukasanga utari umuntu utanamwibuka utibuka n'icyo gihe icyo ari cyo akakubwira ati wowe rwose wankijije ahanaha no kuba hari abagiye bakiza abantu muri abo bagiye bakiza abantu hari n'ababizize baza kwicwa n'abandi basirikare bagenzi babo bo muri FAR barahari bagiye bicwa ni kubera ko batari muri wa mugambi wo gutsemba no kwica abatutsi retired general muri abo ngabo bo hejuru babandi wenda nawe mwabaga muri kumwe ntabuzi wabonaga muri ka kazu twavuze wenda bo batabyemeraga ugasanga bari kuvuga wenda banabwira n'abatoya bati ibi ngibi ntabwo ari byo uyu murongo bashaka kutujyanamo ntabwo ari wo ukabona ko bo badashyigikiye ibijyanye n'ubwicanyi abavuzwe bo bari mu kazu barenze n'abo honorable Mugesera yavuze bari benshi ariko abari batari muri ako kazu nabo bari benshi ariko utashoboraga kuvuga kuko
utashobora kuvuga ngo ni kanaka ni kanaka ni kanaka kuko buri muntu yabaga ari ako inshingano za gisirikare ubundi kuko icyo gihe hari mu gihe cy'imirwano aho yagombaga kuba ari ku buryo hari ababyijanditsemo hari n'abatarabyijanditsemo ariko muri abo ngabo babazaga uti hari abashoboraga kuba bahari batari babishyigikiye mbese banabivugaga nahera mbese no kuba twagiye duhurira tugakora n'amatangazo dusa nabiyahuye tukavuga twe ntabwo tubishyigikiye turabyanze muze dufatanye bamwe twabana nabakoraho bakatwangira rwose bati ibyo murimo gukora ntabwo ntabwo ari byo ku buryo akenshi urabizi ko hari abavugaga bati hari ibyitso mu gisivili mu baturage abandi hakaba hari ibyitso yo mu gisirikare higeze kugera n'igihe muri mu kwezi kwa gatandatu cyangwa se kwa gatanu ubwo ya leta y'abatabazi ikibuga cy'indege kimaze gufatwa na ka Kanombe ivuyemo baje kuvuga bariya bari muri guverinoma y'abatabazi harimo ndetse n'icyo gihe bagusura niho hagundaga kubari ngo aba ibyitso by'abasivili ibyinshi tumaze kubyikiza ngo hasigaye ni ibyitso byo biri mu gisirikare uyu murumva nabari batashyigikiye uwo mugambi wabo nubwo umuntu atamenyaga ngo ni kanaka ni kanaka wenda harimo bahoraga ubu babivugaga ari bagosora avuga ko bagomba no kwikiza ibyitso byo mu gisirikare icyo gihe bavuze ko ari guverinoma yabivuze icyo gihe ariko iyo guverinoma iteka bagosora yabaga hari no mu nama ngo za guverinoma yabaga hari ibyo bikaba byaragiye bimenyekana buhoro buri nk'abasirikare babaga bari nk'aho ngaho igitarama bagiye babyumva baje kwivuga nyuma y'intambara ariko icyo gihe abantu bose babimenyaga ariko uwo mugambi uhari inshuti bakunzi ba One Nation Radio reka mbabwire ko uyu ari wo musozo w'ikiganiro cya mbere cy'ikiganiro ukuri wacu cya none mbibutse ko twagarukaga ku ruhare rw'ingabo zari ku butegetsi bwa Habyarimana Juvenal zitwaga FAR ariyo Forces Armées Rwandaises mu Gifaransa twari kumwe n'abatumirwa batandukanye barimo Retired General Marcel Gatsinzi Madame Yolande Mukagasana ndetse na Honorable Antoine Mugesera tubararikire kuzakurikira igice cya kabiri cy'iki kiganiro ese waba uzi ko General Major Albert Murasira uyu akaba ari ministri w'ingabo z'u Rwanda kuri ubu ngubu yakijije muri genocide yakorewe abatutsi abantu nibyo Marcel Gatsinzi azatuvira imuzi mu kiganiro kizakurikiraho ndetse nuko byagenze ngiye kuvuga ngo uwavuga nibura n'umwe ngereka mvuge umwe yego kandi ari hano wenda hari n'abandi babikoze ariko bagiye hanze ntabwo ari benshi ndahera kuri ministre w'ingabo uriya uriho ubu ngubu yego harawo yakijije Nyamirambo abashyize mu modoka interahamwe zishaka kuba mwambura ariko se byagenze bite bigeze aha ngaha ntuzacikwe ese waba uzi icyitwaga réseau radio ya transmission yahuzaga imitwe imwe n'imwe yari iri ku ruhembe rwa genocide yakorewe abatutsi yarimo abajp abaparokomando military police n'abandi ibi nabyo uzabyumva nko muri 1990 mu kwezi kwa kane ntibutare bamamagaye ngo ninze gutegeka etamajoro by'agateganyo bambwiye kugenda n'imodoka ngo nzi Kigali ariko helikopteri yagiye ngo yahaje uwo munsi mu gitondo ije ibonana n'abasirikare b'intagondwa bari mu witwa kapiteni Nezayimana harimo n'abajp bari bayijemo ntawe uzi icyo bavuganye ntawe uzi iki kwerekana ko hari rezo ndetse na niyo rezo zaje kugaragara nyuma nanayivuze no muri Arusha ngo najya gutanga ubuhamya kontro bagusora genocide iba Antoine Mugesera yari muri FPR ku Murindi ese bo bari bafite makuru ki nitwa tuzi ko byagenda aho twari turi ku Murindi twari tuzi gusa ko hari
hari mashake zizaba ubwishanyi buzaba twatu zikora ubwishanyi buzaba aha kandi uzanumva mukuntu umukozi wo mu rugo wo kwa madame Yolande Mukagasana wari mu ishyaka rya PSD ngo yiturikirije w'igisasu kubera ko ngo atumva gashaka ko FPL ijya ku butegetsi nkajya ndeba amakuru y'abantu genocide ikirangira barambwira bati kombozi wawe FPL yaje gufata kivugiza hanyuma yituritsa na grenade yari afite ati yaravuga ngo inda yibike FPL ramutsitsinze ntabwo nagwa mu ntoki zayo ndabyizeye ntuzacikwe nge nitwa Simeo Muhumuza iyikurikiye ni One Nation Radio naho ubutaha iki ni ikiganiro ukuri wacu ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda kikanatanga ishusho nyayo ya politiki y'u Rwanda kubari hanze yabo.